musobanura cyambwira ngo ndirimba nka kabaka. Iyo umuntu abimbwemba numva nishimye kuko yari umuntu utanga ibyishimo mu Banyarwanda, yari umuntu ukora umuziki mwiza. Nakoze Where is Love, ngeraho none abantu barambwira ati se wazagize indirimbo ya kabaka usubiramo. Ndavuga nti hey okay. Icyo gihe hari mu kwa 12 turi gusatira bonane. Ndavuga nti se ko bigiye kuba bonane washaka indirimbo ibyinitse kabaka yigeze gukora akaba ariyo nsubiramo. Ni excuse no ku muryango wiwe utarabyakiriye neza. Nimpamvu uwo muryango utabyakiriye neza nibyo ngiye kugeraho. Urumva? Nakoze indirimbo yitwaga Defwade, navuze nti wakubita indirimbo ya Afrobeat. Nkora Defwade. Defwade ndavuga nti ubwo ari ya Jay Polly, reka nyikore nka cover. Verse ya mbere nyigiri yanjye, iya kabiri nyigiri ya Jay Polly nyisubiramo uko yari yayirabye. Urumva? Ndangije nkora video. Muri background nshyiramo amapankarte, amafoto ya Jay Polly yanditseho Rest in Peace. Mwibutse n'abantu man, mwibutse ko yari umuntu, mbibutse ko yari umuntu wa danger n'ibyo. Nta mutima mubi nari mfite ibyo bintu vraiment. Indirimbo nakoze eban. Numva bimvuye ku mutima pe. Bimvuye ku mutima. Ndayikora irarangira, ubwo nyine amaji ibyo bintu byose nabikoraga abizi kuko yari inshuti yanjye tuganira ambwira ati man komeza ukore ni fresh ariko amajina ari inkuzi muzi guhera 2015 na 14 15 duhura man ndabizi ko nta rukundo ugira bro narwo amajina nta rukundo ugira man nta rukundo ugira uri indyarya man reka mbivuge mu mvugo uri snitch nakomeje kubivuga uri snitch buri muntu wese uza amajaji amwitondera uzatinya umuntu mukorana mukabana ubuzima bwose agatinya kukwereka inzu atahamo nahataha akosha muntu agatinya kukwereka hataha amajara abantu bamutahanye yagiye kubasura bageze muri karitsiye y'iwabo arababwira ngo ni munsi gahano ku muhanda hani ndahigeze bamutsiga ku muhanda atambika nk'ikirometero cyose n'amaguru ngo yigeze iwabo kugira ngo batamenye hataha se biba ari ibiki mana biba ari ibiki ko kuba hari abantu kuba hari ukubana ugize ikibazo twaza kukureba hehe ubundi wakireze ugize ikibazo umuntu yamenya ajya kubariza ko twabariza iwanyu aho utaha na kiwawe kuki abantu mutinya kwerekana iwanyu ubundi mugiye ngemba numva abantu bose bamenye iwanjye bakajya banansura mana urugo rugendwa mana rugiye umugisha tonge umuntu utinya kwerekana hataha mana ndamutinya mambara yuko ku mutima we hari ikintu afite cy'ubugome umuntu ubundi umuntu uzakubwira ngo ngewe ngo ntinya ngo ko abantu ngo bampemukira ngo ngewe ngo ntinya iki batarana muhemukira uwo muntu nawe ari umuhemu ngewe mu buzima bwanjye sintinya umuntu umemukira uzaza umemukira ushaka kunankubita nako njye mbigirira ubwoba reka buri umuntu yatangiye kujya yishyiramo ngo mani ngo gutya ngo nagutya ngo abantu ngo mani ngo bakwica ngo bagira gute ahoze umuntu wakwica yaba guhora iki usko umuntu wakwica nta kintu yaba guhora mani ba Bill Gates babayeho ba Elon Musk babayeho abakire benshi babayeho nta muntu urabica ariko sha nawe utagira amafaranga kweri ngo barashaka kukwica ubungubu nanjye w'umukire mvuge ngo bashaka kunyica koko mana nta kintu mfite bamura iki se ntamura iki koko oya ari ibintu nanone umuntu ugira iyo mindset abari umugome umuntu wari uvuga ngo abantu ngo babaye abagome ngo bamuhemu ngo baguhemukira bagira gute umuntu ni uba ari umuhemu njyewe nta muntu nanga kubana nawe nta n'umuntu nakwanga kwereka iwanjye kuko nzi yuko dega twahuriramo twayigundaguraniramo mpaka bikarangira nakoze indirimbo yitwa defwade udafite icyo kunywa itemi icyo ashaka nafite na mbona ujinira uko ushaka iyo ndirimbo murayizi
iyo nari nakoze nyikora neza ari indirimbo nziza ibyinitse ari indirimbo nziza ibyinitse nayisohoye saa sita saa yine z'ijoro buri buca ari bonane saa yine z'ijoro buri buca ari bonane nkimara kuyisohora imazeho amasaha imazeho isaha imwe imaze kugira ibihumbi 15 bya views imaze kugira ibihumbi 15 bya views nahamagawe n'umwe mu bantu bo mu muryango wa Jay Polly iryo joro no ntago yamamagaye yandikiye kuri WhatsApp aranyibwira sinari imuzi ntago buriya fame yo kwa Jay nyizi cyane ariko ubwo maze kuyimenya yarampamagaye arambwira ngo AB umuntu w'umwana mwiza cyane sha w'umwana mwiza cyane sindi bumuvuga ariko man shout out no kuva icyo gihe yabaye inshuti yanjye mane n'umuntu w'umwana mwiza cyane utagira n'umutima mubi yarambwiye ati rero ibi bintu ukoze iyi ndirimbo usubiyemo ni umutungo wacu ni umutungo wa Jay Polly kandi umutungo wa Jay Polly ibihangano bya Jay Polly biracyari umutungo wacu kuko biranditse nitwe muryango nitwe twabisigaranye arambwira ati inama nakugira siba iyo ndirimbo ibi bintu ntabwo nigeze mbivuga ngo mbirambure ariko ngiye kubirambura ariko sindi buvuga amazina y'abantu bo mu muryango wa Jay kugira ngo kubw'umutekano wabo wenda cyangwa nuko wenda batabikunda njye nubaha umuntu utanyubahutse ntabwo banyubahutse ariko nk'aba ngaba banyubahutse bosha nanjye ndabubahuka buri umuntu njye yanyubahutse nanjye ndamwubahuka kuko twese tuba dukeneye ko twubahana twubahana bari sawa cyane yarambwiye ati iyo ndirimbo rero yisibe kubera ko ntago wayidusabye nemera ikosa namubwira nti koko nanjye nahise mbyumva ntago nari narayibasabye napfuye kuyikora biraho nzi yuko ndi gukora showbiz ndi kwibutsa abanyarwanda akabaka ndi kwikorera umuziki cyane kandi bari basigaye bambwira ngo nikorera njye numvaga ntaho ndi mutima mubi arambwira ati yisibe ndamubaza se basi nta yindi nzira byanyuramo kugira ngo indirimbo ntisibwe ariko twese tunyurwe ntimungire ikibazo nange simbagire ikibazo arambwira ati oya we yisibe ako kanya nahise nyisiba iryo joro nari nicaye ku meza ndi kumwe n'abajama banjye turi gusangira dutegereje ko bona nigera ariko bo mu gihe twari turi gusangira bo bari kurya njye ubwonko bwanjye bwibereye ahandi hantu nibereye kuri chat ndi gucatinga n'uwo muntu reba na stress zarankubise ndeba video natayeho amafaranga kuri audio ndeba indirimbo nataye amafaranga kuri video ndeba abantu buryamvu nyarimo ababyinnyi irimo bakofi irimo bande bose ari abantu nishyuye numva umutwe urandiye abandi bari kurya njyewe numva ubwonko buratakaye iyo proje yari yamvuniye pe twari twayikoreye ikabuga reba guterura ekipe y'abantu ikabuga kwishyura isoko twakoreyemo kwishyura abantu wishyura ibiki amatransporo yose byari danje icyo nakoze nahise nyisiba mbasaba imbabazi birarangira na mukuru wa Jay Polly aranyandikira ndamubwira nti I'm sorry ntabwo nabikoze ariko nimwambiriye arambwira ati eba ntuzagira n'igihangano cya Jay Polly yongera gukoraho ndavuga nti ntabwo nzabitinyuka nubwo nzanabyongera birarangira icyo gihe byarangiye ntazi wagwani kabisa ntazi uburyo ibintu bimeze so ubuzima burakomeza uwa maji dukomeza kubana turabana haciye iminsi umuntu araza turi gutera story w'umuniga wanjye mani kuki ibintu muvuga mutajye mumenya ko abantu muri kubibwira atari abana mwabyaye ari abantu mwasanze no ku muhanda baba ari inshuti zacu ari inshuti za barunaka na za barunaka ibintu muvuga abo mubibwira baraza bakabitubwira umuniga araje arambwira ati ariko iriya njye ntabwo nzi yuko kugira ngo nsibishwe bansibisha indirimbo yitwa defuade ntabwo nzi ko kugira ngo bayisibishe hari umuntu wabigizemo uruhare njye nzi ko ari ibintu byabaye by default byabaye nyine gutyo kubw'igihangano cy'abandi bari kurengera numvaga ko ari ibintu bisanzwe biri aho so umutipe arambwira ati ariko yiganirira bisanzwe azi ko ndanabizi ngo shango ariko ngo iriya ndirimbo bagusibishije ngo wari wayikoze neza ngo ariko ngo ntakundi ngo ariko umuntu wayisibisha watumye bayisibisha ngo ndamuzi ngo kandi ngo ni umuniga wawe arambwira ati ni umuniga wawe noneho
ibyo bintu ntabwo nabitinzeho kubera yuko njye showbiz ndayizi n'ikibazo cya ivukamo icyo aricyo cyose mba nkizi mba nzi yuko buri kintu cyose kigira impamvu yabaye akimbwira ibyo bintu bitanumva ko byanga bikunze hari uwabikoze kugira ngo isibwe ariko nanga kubyirukaho nanga kubyirukaho ndavuga nti okay uwo mutipe arambwira ngo ngiye ngo tuzaba dutuje ngo nzamukubwira ndavuga nti thank you sinanabitinzeho ngo mbishyiremo imbaraga kugira ngo mbwire uwo muntu ubuzima burakomeza ebana abantu turabana amaji turabana haciye iminsi mu minsi ishize mbere y'uko sohora indirimbo yitwa barabure ndi kumwe na Green P na amaji ejye ngo mwumve ukuntu njye nta n'urwango ngira njyewe nta muntu njye wampemukira nta muntu wampemukira mani ngo bibe intambara twanasangira tukamerana neza ndangije haciye iminsi nari maze iminsi ndi kumwe na amaji sinzi agafoto na postinze ndi kumwe na amaji hari agafoto na postinze ndi kumwe na amaji wa muntu wo mu muryango wo kwa amaji wambwiye ngo siba indirimbo twari twaramaze kuba inshuti tuganira dutera story ebana ni umuntu mwiza ni umuntu ushyira mu kuri ni umuntu w'umwana mwiza cyane man ni umuntu w'umwana mwiza cyane uganira utera story ni wa muntu ugira ukuri muri we na postinze ifoto ndi kumwe na Maji the Black uwo muntu aranyandikira a reply nze kuri iyo foto arambwira ngo ako se bro ni gute ubana n'abo bantu ubundi bawe mubana mute mumeranye mute ndavuga ni se kubera iki Ramaze sa kuva niko inshuti zawe mba mbona mubanye uti ko mbona ntari biryawe ko iminsi tumaranye nubwo nagusibishije indirimbo abo bantu mubana mute ndabaza njye nyoberwa ibintu ari kumbwira ramaze ndabaza se kubera iki arambwira si uwo muntu mba mbona muba muri kumwe wa maji mba mbona mugendana kenshi ko mbona muba muri kumwe mbona umukorera ama video ubwo muntu aragukunda kuko njyewe kumba nzi ibintu byinshi njyewe ngenda mbona byerekana ko atagukunda biranyobera arambwira ati so reka nkubwire niyo mpamvu nanze kuvuga izina rye ubwo umutekano we arambwira ati amaji umunsi ngusibisha indirimbo niwe muntu wampamagaye umunsi ngusibisha indirimbo ya Jay Polly amaji niwe muntu wampamagaye iryo joro ikijya kuri YouTube arambwira ngo ibiga duwe nuramuzi ati ntawe nzi uwo muntu umwe muntu utajya umenya n'ibintu by'imiziki byo kuri YouTube ni inshuti y'abahanzi gusa kubera mu Jay Polly wo mu muryango yari umuhanzi nawe nuko yamenyanye n'abahanzi inshuti y'abantu bose abantu bose baramukunda arambwira ati nako ntajya kurikirana ibintu by'indirimbo ntiyari yo kumenya ko iyo ndirimbo nanayisohoye arambwira ati jyewe amaji arampamagara arambwira ngo ibiga duwe nuramuzi ati ndamuzi akora amavideo ni n'umuraperi ubu ngubu n'umuraperi ati azi none siko yafashe indirimbo ya Jay Polly akayisubiramo mani mfashe singira ikintu ndi buvuge gituma uwo muntu mwamumenye ati se ko yafashe indirimbo ya Jay Polly akayisubiramo ngo yavuze yuko ngo agiye kubibyaza umusaruro ngo yuko ngo agiye gukoresha ngo izina rya Jay Polly kugira ngo azamuke ngo mwamusubishije iyo ndirimbo kuko ngo ari gushinyagurira Jay Polly urumva uwo muntu babibwiye nawe utazi iby'imiziki utazi n'ibiki we yagize ngo nibyo aramaze asembigenze ati aravuga ati mubwire ebana mubwire yisibe hakiri kare kubera yuko iyo ndirimbo igiye kumukorera ibintu bya hatari kandi ari gushinyagurira umuntu witahiye aravuga ati arabiryamo amafaranga menshi cyane ariko mwebwe nta kintu mubikuramo n'ibiki n'ibiki amajarangije amaze kumushyiramo iyo propaganda arakupa akupye ahamagarwa n'undi muntu wowe nta n'ikintu ndibuze kumuvugaho cyane ni ikipeti kiri aho ngaho uwo muntu wo kwa Jay ahamagarwa n'undi mupeti w'inshuti ya Amaji nawe amubwira nk'ibyo bintu Amaji amubwiye urumva yari ishene yabo bakoze agakundi k'abantu babiri bo kugira ngo banteranye na famiye ya Jay Polly then sibishwe indirimbo uwo mupeti nawe aramuhamase uwo mupeti ni igipeti aramuhamagara aramubwira nawe nk'ibyo ngo ibiki n'ibiki indirimbo ya Jay Polly yasubiyemo igiye gukora ibiki n'ibiki agiye kurya amafaranga akoresheje
uwo muntu wo kwa Joe yarambwira ati nje w'ibyo bintu bashyiragamo bitandimo bituma nguhamagara ndakubira ni siba indirimbo ariko nyuma ukimara gusiba indirimbo nibaje ndavuga nti uyu mutipe muhoye iki niki gitumye sibishuye umuntu indirimbo arambwira ati indirimbo iyo ndirimbo yisohora ntacyo byari kuntwara nta kibazo byari guteza ati nta kibazo byari guteza nta niki ariko baramforushije kugera ngo mbikore so nisamye nasandaye namaze kugusibisha indirimbo I'm sorry icyo nashaka kukubwira itondere izo nshuti muri kumwe mugendana tinjye wa majyo muri kumwe mumeziranye neza mbona mumeze gutyo birancanga uburyo agaruka inyuma kaza kukuvugana bakaguteranya n'abantu uwo muntu aramburira ati itonde itondere inshuti mugendana mu byukuri uwo muntu amaji niho namenye ko noneho ibyo nihanganira ebantu ntaho bizagarukira gusa nyuma yo kumva izo nkuru amaji sinigeze mubwira ko nabimenye sinigeze mubwira nabi sinigeze mwerekana reaction imwe yerekana yuko namenye ibyo bintu ko ariwe wabinkoreye cha twabaye n'inshuti turanatuza kugeza naho njya gukora barabure ni nyuma y'ibyo bintu yuko mbibwiwe nyuma y'igato nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine nari naravuganye na Green P yuko mukeneye ko dukorana indirimbo musaba collabo arayinyemera ariko uwo munsi twagombaga kurikodinga namubuze kuri telefone nibuka ko ajya akunda kuba ari kumwe na amaji mpamagara amaji ndamubwira na amaji wanshakiye Green P arambwira ati Green P nzahantu ari reka mugushakiye mpita mugura kuri telefone aramunshakira aramuzana baza kuri studio iwanjye hariya Kicukiro centre aho studio yari iri narayimuye ndayimukana nyizana hano studio yanjye nayo nayizanye hano muri Kenya so arangije aramunzanira kuri studio turakora amajina warambwira ati waretse nanjye ngashyiramo imirongo amajina ntabwo yari yapanzwe muri iyo proje ubundi iyo proje ariko iriya proje yabarabura nayo kuyikorana na Green P na Fireman uwo munsi Fireman naramubuze kandi nari mfite izindi gahunda ngomba kujyamo kuri iyo ndirimbo ntagombaga kuyisubika yagombaga kubyuka ijya kwa Bobo kugira ngo bayimixinge mbona Fireman kuzumutegereza ikindi gihe byangora amajara arambwira ati se wahise ngashyiramo imirongo nanjye nyine nkikorera amaji ntago namwanjye naramuretse ashya kugira ngo mvuge ko njyewe nta n'ikibazo njya ngirana n'umuntu nk'uwo nguwo n'ubundi umuntu azagera arahagera atazagera akabireka ubwo bubwa bwa amaji ntago nabwita ubwo n'ububwa ibintu byose yagiye nkorera n'ububwa n'ububwa cyane ntago byari gutuma atajya mu ndirimbo amaji yagiye mu ndirimbo indirimbo irakorwa ariko niba amaji niba arwara mu mutwe niba arwara ibiki niba amaji arwara niba cyakintu ubundi kiruzuye ureba uri uriya muntu ni muzima kweri abantu bari hafi ya amaji bazajye kumuri kureba ko afite ikibazo yagiye mu ndirimbo turayikora irarangira nyuma y'ibyo bisaga byo kunteranya na famiye ya Jay Polly indirimbo irarangira barabura imaze kurangira turayishutinga irarangira icyo gihe hari harimo gahunda z'amatora twari turi muri gahunda z'umuyobozi w'igihugu n'abakandida bari kwiyamamaza no gutora umuyobozi w'igihugu gahunda zo gupromotinga iyo ndirimbo ntago nazikoze kuko abanyamakuru bose bari busy muri iyo gahunda yo gutora umuyobozi w'igihugu ntago nakoze ibya promotion nabaye nyihoreye birangiye gahunda y'umuyobozi irangiye nibwo nagiye muri promotion y'indirimbo amaji tuvugana nta kibazo twavuganye n'umunyamakuru wa mbere tugomba gukorana ikiganiro kugira ngo dupromoting indirimbo mbashyira conference n'umunyamakuru nanjye na amaji twagomba gukorana ikiganiro tuvugana umunsi n'isaha w'ejo buri bucya dukora ikiganiro kugira ngo indirimbo views ziyongere uwo muntu ebana amaji wumva afite courage nta kibazo n'ibiki isaha twahanye ni ukuri ko Imana nahamagaye amaji ndamubura akajya ankupa telefoni igacamo akankupa akanga umuntu dufitanye proje ubundi rwa amaji kuko ubu amaji ari tayari ubu amaji ari tayari kuko mw'abantu muba hafi ya amaji mani ni muzima simbizi kweri
ubucyamaji koko ubu niba ari n'igisazi niba n'igisazi cyazagiye basi kwa muganga kwera cyangwa ndawe ntiyanabimenya ko yanasaze man nahamagaye amaji umunsi wose umunyamakuru akajya amamagara akambwira ngo ariko abahanzi ngo ni muri serie ngo abahanzi ni muri iki urumva Green P we ntago nari kumubura ko Green P ntiwapfa kumubura pe ni umwana mwiza ni umuntu uboneka ni umuntu Green P twakoranye iriya ndirimbo nta n'ijana nciye dukora audio dukora video nta n'ijana nciye yari kunshyigikira mana baraperi ni abana beza ariko hakavamo abantu nk'abo ngabo bameze nka amaji bugahita usanga noneho birahindutse bibaye ibindi bintu nyuma y'ibyo bintu byose yagiye ankorera birangira no kumfasha gupromoting indirimbo arimo yanagiyemo ntabimusabye nanabimusabye yarajemo bitunguranye ayiririmbamo aririmba neza yego niki ntago amaji yari shuwadira muri iriya ndirimbo ni ukuri kw'imana amaji ntago yari shuwadira muri iriya ndirimbo ntari no mu bantu nari ndi gutekereza nashakaho promotion kabisa noya mu bahanzi nzi bagombaga kuba bamfasha kuzamura kariyeri y'umuziki ntago amaji yari arimo cyane ko nawe nta ndirimbo yaherukaga yaba ngo yari iri hiti wumvuga ati ndagiye turagendera kuri iyo ndirimbo yagiyemo gutyo nk'umuniganya wanjye uri aho nzi yuko w'indyarya w'ikirezi kiri aho ngaho nyine gikora ubucucu n'ubugoryi n'ibiki byose ndavuga ni napfa kujyamo nyine indirimbo igira abantu batatu kugira ngo itaba ngufi cyangwa itaba week amajajyamo guhera icyo gihe noneho yanze kunyitaba ngo dukore promotion y'indirimbo umunsi ukurikiyeho ndamuhamagara ngo akunyita guha umunyamakuru yari yarakaye yanatwanze umunsi ukurikiyeho amaji ntiyongeye kunyitaba kugeza n'ikindi n'ubu ngubu kugeza n'ubu ntabwo ndongera kuvugana na amaji sibyo ntabwo ndongera kuvugana na amaji vraiment uwo muntu twahereye 2014 mukorera amavideo y'ubuntu atagira n'ijana izo za 2014 nkabaga namukorera na video nanaburaye ntanariye ngashaka iti kiri bungeze kuri seti nibu nkure kuri seti kanyura kugeza aho mukoreye video kugera za 2019 na 2021 na 2022 kuko njye ndibuka ko hari video za nyuma namukoreye hariyo namukoreye visualize ari namukoreye bwa nyuma uwo muntu akanga kuma serivisi yo kujyana gupromoting indirimbo twakoranye amajoro arwaye nshobora kuba nkurenganya urwaye mana buriya hari umuntu ukora ibintu ukabona yuko hari ikindi kibimukoresha ariko hari n'ubikora ariyo kamere maji ushobora kuba urwaye apa ariyo abana wagiye uhemukira uhafi icaringa abaririya amafaranga ukanga kurimba mu ndirimbo zabo abo wagize ibiki ibyo byose ariko mani nyuma yuko jyewe nkoreye ibintu nk'ibyo byo kunteranya na famiye ya Jay Polly nibwo namenye yuko mani ushobora kuba urwaye to ufite kamere y'ubugome mani ari ibintu bikurimo so nyuma y'icyo narenza kuri ibyo kubijyanye na amaji ntabwo amaji wambaniye amaji wambereye umwana mubi kuva ngiye nakumenya pe kuva nakumenya guhera icyo gihe nta kintu kizima ngiye nzi nagukuyeho wabaye umwe mu bantu nari nzi ko ari inshuti zanjye bikarinda bigera n'iyi saha wari ukinkorera ubuntu bintu by'ubucucu umpemukira tu uzi ko ntako nakugize ngo ngufashe fashe ibyo biziki byawe yemba mbona nta herezo ryiza ry'umuntu uhemuka so nifurije ibyiza uzakomeza ukore n'inkoko zawe zizatera imbere zikure ziba amadendo
ariko ikibazo zizakuraho ntukure mu mutwe zizakura wigumire gutyo nyine nawe ukomeze gutyo nyine wibere nk'inkoko mbere y'ibyo nababwiye ko ndi buvuge ku ndirimbo yitwa kwipingu ikiganiro n'igishaka kibe kirekire kwipingu n'indirimbo nasohoye nyivugamo abantu mwese ndibuze ndi abo bantu ngiye kubarambura mbavuge neza reka ndeke iyo ndirimbo ndibuze kuyibona igitero cya mbere n'icya nyuma nicyo namenshoye ninzemo abantu cya mbere n'icya nyuma nicyo namenshoye ninzemo abantu uretse gatoya gatoya narava kuri uwo maji ndi muri rib njya gufungwa nzira ibijyanye na drone niho nageze kuri etape yuko ikibazo cyanjye kigiye koroha kuko nari maze kwerekana ko njyewe nkora akazi k'ubu director aricyo nkoresha drone nkora film nkora music videos nkora amadocumentaire nkora ibiki mvuga ko nta kindi barambaza se ni gute twakomera gukora ibyo bintu ufite abatangabuhamya ndavuga nti oh abatangabuhamya ndabafite benshi mfite abahanzi twagiye dukorana bashobora kuntangira ubuhamya bw'uko drone nayikoreshaga ku kazi icyo kintu kiri mu bintu byanyorohereje kugira ngo byibuze kesi yanjye ntikomere urumva rero nagombaga aho ngaho gutabarwa n'abahanzi twagiye dukorana iby'imiziki nagiye shooting ngashootingisha drone natanze urutonde rw'abantu nashootingije drone harimo tonalite harimo Mr. Kagame Isam Amaji na Juste umuhungu witwa Juste we n'uwamfashaga kugurutsa iyo drone ni umuniga twakoranaga igihe kinini niwe twajyanaga kuri tere akamba hafi nk'umu assistant abo ni bo nahamagaye kugira ngo baze bantangire ubuhamya kuri RIB ndi gukora statement ntanga nimero zabo tonalite baramuhamagara aritaba ni nabwo byamenyekanye yuko nafunzwe abantu batangiye guhamagarwa njyewe nanze gutangaza ko nafunzwe nzi ngo kesi iroroshye buriya mwebwe mwagiye kumenya ko mfunze maze ibyumweru bibiri mfunze naranze ko n'abansura nkababwira ntimubivuge mubyihorere so byamenyekanye ari uko nkeneye abo bantu abo batangabuhamya ariko hari n'abandi bari baramaze kubimenya nabo barabiceceka sinzi impamvu rero babicecetse ni gute inshuti yawe ifungwa ukabimenya ukabiceceka namwe ndaje mbagereho inshuti yawe ifungwa man ukabimenya ukabiceceka ukabihisha na famiye ye imagine ko famiye yanjye yabimenye nyuma y'inshuti zanjye zabicecetse ko mfunze ibaze nk'icyo kintu inshuti yawe ikamenya ko ufunzwe ikanga no kukubwira famiye yawe nayo ikiyicarira ikicecekera so nahamagaje natanze nimero za tonalite iza Isam iza Juste hasigara Mr. Kagame hasigara na Maji de Black uwo Mr. Kagame nawe ndaje mugarukeho muhungu utari umwana mwiza habe na gato Mr. Kagame wowe man wowe nawe na nagaruye mu miziki wowe warayivuyemo uheruka za ntimubimbaza warabivuyemo ndaje nawe nkugarukeho tonalite yaraje kuri RIB abantu benshi bagira ubwoba bakumva yuko iyo RIB iguhamagaye bigiye guhita igufunga ariko siko biba bimeze ibaze ko tonalite Isam na Juste nande subu nindera niba mwibagiwe mbabarire kabisa mani ni abantu b'imfura cyane babaye abana beza baza kuri RIB
kuri ribu nicaye gutya, nicaye aho bakora statement, abahungu banje bagiye kuza, umugenzacyaha abona hizi abahungu ba Madrid sha kubit tonalite na Madrid juste na Madrid isamu na Madrid nka gusa barababonye babona ko nta kibazo, babona yuko ari abantu nyine bibereye hano hanze, ari abantu bibera muri showbiz. Buriya hari umuntu, ari umuntu wabona ukabona ati ah uyu muntu sa buriya, ariko nka tonalite wirebeye vibe bayifite dread niki, babonye yuko abantu dukorana na abantu nyine bibera muri showbiz na basani niki. Ya umuntu umwe bakajya mbwira ati umugenzo cyakajya mbwira ati abahungu bawe baje ndabona ari n'abastari uri abagenza cyaha, ntago ni abantu bavuga mukajya muri modi mwaka kuganiriza, nta kibazo nta hungabana wagira muri kuganira ntari bi. Bahamagaye umuntu witwa Mr. Kagame arababwira ngo ntago ari Kigali. Okay, ibyo ntago sinza aho yarari, maybe ko atari ari Kigali, aravuga ngo ntago ari Kigali ngo ntiyaboneka. Ibyo sawa, sinacyo kintu ndibuze kumuvugaho, aho yaba ari hose ntari bi, si icyo Mr. Kagame ndibuze kumuvugaho, ahubwo bahamagaye umuntu witwa Amaji the Black. Nari nibagiwe undi muntu, nari nibagiwe Njuga nawe yaraje, Njuga nawe Imana imuhe umugisha nawe yaraje, ariko Njuga we ndaje mbabwira uburyo yajemo. Njuga nawe ni umunyabwoba cyane. Bahamagaye Amaji the Black, Amaji the Black bamuhamagaye guhera ko nimero nari nazitanze nk'uyu munsi bagomba kuza ejo, aribwo tugomba gukora statement, nabo bakagira ibyo babazwa bakabisubiza, byose bikajya muri dosiye yanjye nk'abatanga buhamya. So bahamagaye Amaji the Black nk'uyu munsi bagomba kuza ejo, Amaji abwira umugenzacyaha ngo ntago yaboneka kubera ko afite akazi kenshi, ariko ngo ari muri Kigali. Amaji uwo munsi bamuhamagara mu gitondo wapi, bamuhamagara nimugoroba wapi, ku munsi wo kubabaza wo gutanga ubuhamya, Isamu yari yemeye kuza, Tonalite yemeye kuza, nande yemeye kuza, ariko bigasaba yuko kuko bagiraga ubwoba bakavuga ngo bagiye kubafunga, kandi batagiye kubafunga mbwira umugenza cyangwa ndamubwira nti waretse nk'abavugisha kuri telefone njyewe nk'abasobanurira icyo baje gukora bareke kugira ubwoba. Umugenzacyaha bari abantu beza, amatelefoni mpamagara Tonalite ndamubwira nti Tonari humura nta kibazo, ngwino wowe ni ugutanga ubuhamya bisanzwe, juste nyine ndi muri dosiye imeze gutya na gutya, mwe muze mutanga ubuhamya ibyo babaza mubisubize, ntabwo nzi ibyo bari bubabaza ariko ndahamya yuko ibyo bari bubabaza n'ibyo musubiza biri bumfashe njyewe mu kibazo ndimo. Ba Tonalite baranyumva, Isamu aramuhamagara araza, ngere kuri Njuga rero, Njuga baramuhamagaye ni umunyabwoba, Njuga bamuhamagaye ngo ariko se ngo none se ngo nyakubahwa, abwira umugenzacyaha ese nyakubahwa n'ubuse mwambabariye kuko nk'ubu ndi gukora filime, ndi muri filime yitwa Seburikoko, ndi gukina filime yitwa Seburikoko, si ubu koko mu by'ukuri ubu ngubu koko nibanyirukana nyakubahwa, urumva biri bujye mwambabariye basigakina filime nkazaze. Njuga aheruka muri Seburikoko kera, Njuga Seburikoko yayivuyemo kera cyo ni igihe kinini, ariko kubera ubwoba yabeshye ko ari gukina Seburikoko ngo ari kuri seti, baramusobanurira bamubwira ko nta kibazo to birangira aje. Amaji rero, Amaji w'inshuti yanjye, nafashije mu bintu byinshi muri industry, mu muziki, mu biki, ari we muntu wagafasha iya mbere kugira ngo agere aho ngaho mfashe kundenganura, nose kundenganura gutanga ubuhamya ko ntabwo narenganaga drone nashinjwaga nari narayikoresheje, azatanga ubuhamya nyine noroherezwa ibihano. Amaji yanze kuza, mfata telefone ndamuhamagara, bampa telefone ndamuhamagara ndamwana Amaji mbabarira uzu mfashe, nari ndi kwinginga kuko nari ngeze ahantu hakomeye, ndamwana Amaji ngwino mfashe, ni ibintu bike bakubaza gusa, tanga ubuhamya busanzwe birangire. Amaji ati ndaje, ati mfashe taxi voiture ndaje. Amaji tumutegereza isaha yose twicaye dutegereje, batonete bose bahageze, Amaji tubona ntaza,
turongera turamuhamagara, mugenza cyara muhamagara ambwira ati amaji ko mutaza, ati ndimo ndaza ngiye kuhagera, bongiye kumuhamagara yakuyeho telefone, guhamagara nimero njewe ya telefone y'umutanga buhamya yavagaho, numva baravuze ngo nimero composée ni pas accessible à ce moment, numva umutima undiye avuga nti mana nyagasani koko. Nene maze kubona yuko dosiye yanjye nyine itoroshye, kwa makosa nakoza toroshye, ariko amajina y'iniringi yagombaga kuza kumfasha mane yanze kuza, telefone ayikuraho. Imagine umuntu ukuraho telefone ari we muntu ugomba kuza kugutabara, no ari mu bantu bagomba kugira icyo bamara ku kibazo uriho. Ya nyine byari ibintu ubona yuko nta bumuntu umuntu abafite tu. So uretse gatoya ucurange ku ndirimbo yitwa Kwipingu kuri verse ya mbere. Ndaririmba ngo gusishaza nagize niyo snitch namenye, nari namaze kumenya murumva ko amazina nagiye nyakata ariko ngiye kuyavuga. Nitabaza maniga maji yigira punani bro. Amaji nitabaza maniga amaji yigira punani bro, nturiho muri snitch nturi ji uri bitch, umva kuri queen ga muri rap ikaci. Amaji wa mbere snitch icyo gihe abantu bose navuze muri iyi ndirimbo ndaje mbarondore mbavuge mvuge n'uburyo byagenze, urumva ni gute amaji w'inshuti yanjye yanga kuza kundenganura kandi akenewe, wari guhamagarwa n'abagenza cyaha kugira ngo aze kuri Rib Man amfashe muri statement nari ndi gukora aranga mana kuraho telefone komeze gitindura imbeba watanze nigiri kasho giti junior giti. Igihe nari nicayeho nkaho ndi gukora statement munyumve neza, telefone ngifite telefone umugenza cyaha yampaye, imagine kuba telefone yanjye ari maze ibyumweru bibiri, icyumweru n'igice itariho, ibitse mu bizibiti itariho, iminota itanu nyifunguye tugiye guhamagara abatanga buhamya, nyifite mu ntoki ngiye guhamagara muri iyo guzo gahunda twari turimo zo guhamagara amaji isamunande, mbona nimero ya junior giti irampamagaye mane. Noneho wenda nakese kwihamagaye wenda agiye kumbaza ngo none se ngo mani uko wabuze ko twakubuza bimeze gute, kuko cyo naga abantu bari bakamenye nta n'inkuru nimwe yari yagasohoka yuko mfunze, mbona nimero irahamagaye junior arampamagaye, sinzi uburyo yamenye ko nimero igiyeho, sinzi uburyo byagenze, ariko umuhungu yampamagaye ambaza ngo none se ngo yibingo bimeze bite, ni sawa aturi hese. Ubwo jyewe kubera ibibazo nari ndimo nasigaye ngirira amakenga buri muntu wese ngo uri hese, ndamubwira nti ndahari tu ngo ngo nese ngo mwana ngo ko nshaka yuko ntiza drone. Nibajije impamvu ndi kuri kese ya drone
umuniga n'ampamagaye ambaza drone nagize amakenga ndangije ndabaza nti none se drone yo gukoresha iki junior arambira ngo mfite ngo bakiriya ngo bashaka kuguha amafaranga menshi oh ntago yambwiye ngo ko nshaka drone yarambajije ngo allo ebi uri hese namwanti ndahari tu none se haryo ugira drone ndamubwira nti iyi ndayigira impamvu navuze nti ndayigira junior niwe muntu wa ari mu bantu so we muntu wa mbere ari mu bantu bari basambwe babize 100% ko ntunze drone yarabizi jana ku jana ko ntunze drone yarambonagaho nayikoresheje arabizi ko nari nyifite arangije arampamagara ndi kuri rib arambaza ngo haryo ugira drone yumva gase kwiyazingira igiye he ngo ngira drone gusuko byanchanze ndavuga ni Junior yitari kumaza ngo ngira drone biranyobera hano haba bisi hano haba bibisi ebana niba kibageruka amavuta kiragenda ukagira ngo ni nkatinga irimo irakora umuhanda mwihangane sound kabisa arambaza ati haje ugira drone namubwira nti ndayigira nicaye imbere y'umugenza cyaha ati nti drone ndayigira ubwo abantu bose bari bicaye aho ngaho mu cyumba kibazwa bahise batega amatwi ngo none se ngo drone ngo imeze gute se ndamubwira nti ubwo nanjye natangiye kumuvugisha nkaho atabizi ko mfite drone kandi namuvugishaga mbizi ko abizi nanjye namuvugishije nk'uko ambajije yigize nk'aho atabizi nanjye nkamusubiza nk'aho nigize nk'aho atabizi nyine ndamubwira nti ya drone yanjye ni drone ni nziza wenda wowe nk'aho utaba mu bintu bya production ntiwayimenya nyikubwira ariko ni nziza ngo ngo nyine ngo mfite ngo abakiriya ngo bashaka kugura amafaranga menshi ngo tubwire ahantu uri nguzane na drone mubwira ahantu ninzane na drone ndamubwira nti rero ntago ndi hafi nibereye mu ntara ibyo byose nabivugaga ndi imbere y'umugenzacyaha ebana nshimira n'abagenzacyaha nta muntu wajya babangamira bara ndetse nivuganira n'umuhungu Junior Giti ambaza ubusa nkamusubiza ubundi ndamwani nibereye mu ntara ntago ndi hafi ati none se sha watubwiye ahantu uri mu ntara ko twanahagusanga ariko ntuhombe icyo kiraka ndaza se Juni nagiye muri gahunda zanjye zitanyoroheye ubu ngo murasanga mu ntara ibyo mwabyihore ngo yangwe bingo mani ngo n'abantu ngo bafite amafaranga ngo bashaka kuguha amafaranga ngo nibiki urabizi iyo umuntu yagushyizeho parere sometimes hari igihe ubyumva kubera amantuze amayeko abarimo amadelay muri sound wumva wisubiramo iyo umuntu yagushyizeho parere nahise se numva ko Junior yashyizeho parere ameze nk'aho hari abantu ari kunyumvisha mu buryo bwo kugira ngo ninyuraguremo mvuge ko ntunze drone mbyemeze ubwanjye mbe nitangiye ubuhamya nindangiza mfatwe niyo mpamvu narimbye nti giti ndura imbeba watanze n'igiri kasho yari ameze nk'umuntu uri muri antanga kandi already naramaze gufatwa urumva yari naramaze gufatwa ariko yari ameze nk'umuntu uri muri antanga nyuma amaze gusohoka byose narabimenyemenye uburyo byagenze giti ntago uri umuntu mwiza ebana nawe umeze nk'abandi mani Junior uri umuntu ugira ishyari tureke n'iby'ishyari uri umugome from zero azed uri umugome mani nk'uko igihe umuntu hari igihe umuntu avuga ibintu mukagira ngo arimo arakina arimo arablaga arimo aragira ate yago yababwiye ibya Junior muramuseka mukajya mugira ngo arimo aramubeshyera mani Junior ni umwana mubi nubwo Chris izo abigenderamo ngo afite management gusa Chris izo uri umuhanga uri icyo Chris izo ni umwana mwiza mani ni umwana mwiza utagira icyo utagira ubugome utagira iki n'umupe tugira ikinyabupfura ikosa ryose Chris izo azakorera umuntu muzarishinje Junior ni we muntu ushyiramo imyumvire mibi buri muntu wese umuri hafi ntabwo ari ibyo ntabwo ari aho biri burangirire ndababwira n'ibindi by'uwo muntu ngo ni Junior wigira ngo ni umwana mwiza baza imbere y'amakamera bakigira abana beza bakigira abantu n'ibiki abantu bakababeshya dore ko mwagowe mubwirwa ibintu byose bakaza bakabibatura ku mutwe mukakira ibihari ariko ntabwo nabarenganya Chris Easy
yanze kujya mu gitaramo kanabyo mbivuge kwanza n'undi nta na amazi mu mvomera bise izi yanze kujya mu gitaramo cyayago wenda yagoyego yarababaye ariko burya ntishyiremo Chris izi byose ni junior umunsi gitaramo cyari bube cyayago kambivuge ndabizi ko eba nibyo bintu nayago ntabyo yarazi umunsi gitaramo cyayago cyari bube nijoro ariya muri Camp Kigali njewe niwo munsi nari ngiye kuri codinga niwo munsi nari ngiye kuri codinga iyo ndirimbo ya D4D nengiye kuri recordinga muri country hari masaya ni mugoroba saa 11 nebyiri z'umugoroba nimwe nebyiri z'umugoroba nari ngiye kuri codinga ngera kuri country nasanze Junior Giti na Chris Easy na equipe yabo yose bari baje nabo kuri recording bari duhuriye mu kazi dutera story mbaza Junior ndamubaza nti ariko se ntago muri kuri afishe yayago uko byari bayisa 12 twese twaje kuri recording kandi imiziki murabizi gitwa ndabaza nti muri kuri afishe yayago ati niye turiho nese nago muri buririmbe ko mbona bwije kandi igitaramo mbona kiri hafi gutangira kumbona na gahunda yabyo murimo bimeze bite Junior aransubiza ngo rega ngo burya ngo twe imiziki dukora ngo kuri stage turirimba ngo playback rero turirimba ngo turavana iminota 15 tugende Chris iza akubite playback yiwe yigarukire ngo twe ngo biba bigoye babyoroheje cyane ntago nabitinze impamvu mbivuzeho nuko nibutse yuko Chris Easy atigeze aririmba mu gitaramo cyayago bikaza kubyara yuko ngo Chris Easy yararwaye asima Chris Easy umbabarire kuba mvuze ibintu inshuti yanjye mbivuze kubera icyo gihungu mugendana ngo ni Junior icyo gihungu kigira ngo ni manager wawe kigize ikintu ngo Junior umugome man Junior mbisubire muri umugome ugira umutima mubi gira umutima mubi ushaka ko buri muntu wese agwa hasi Junior ugira umutima mubi uzatuma Chris Easy bamwanga kandi ari umwana mwiza uzatuma Chris Easy bamwanga mani kandi ari umwana mwiza cyane muhungu ugira discipline muhungu ukunda abantu muhungu utagira ikintu akwima gifite barambwiye ngo bari bugiye kuririmba bakubite ngo playback abigendere so naho byaje kurangirira nyuma birangira yago avuze ukuri kwe yago avugisha ukuri avuga ukuri kose avuga ko banze kuza mu gitaramo urumva yari ishyizemo na Chris Easy yishyiramo n'abandi bose nibwo Junior w'indyarya mbi cyane yahise yandika urutangazo rubeshya ngo bari barwaye ngo asima ngo Chris Easy ngo yaratangiye ngo kwikubita hasi Chris Easy nta asima rwara mani Chris Easy nta asima rwara uwo munsi twakubitanye twagiye kuri codinga twese akora indirimbo sinzi indirimbo yari ari gukora sinamenye izi indirimbo nyine bakora uburyo zikurikirana uko bazirikodinga uwo munsi twari kumwe kuri country record ni nanjye wabibarije ngo ntago muri bujye kuririmba mu gitaramo cyayago mumbwira ko muri bujye ko byarangiye ngo mutagiyeyo nibwo yagomaze kubivuga nasubije ubwenge nyuma nibuka ko mwigiriye kuri codinga mutari buze kujya mu gitaramo kiwe we azi ko muri buhaze yanyije musorita shana narasetse koko musohora itangazo ngo Chris Easy yarwaye asima ko sha mwagiye mureka kubeshya abanyarwanda mwagiye mugira umutima mwiza mugafasha umuntu agahabwa support akwiye man ariko mukareka ibyo ubuse kujya mu gitaramo cya yago Junior byari bibi kumutwara iki nago Chris Easy mpamya ko ari we wabyanze nago Chris Easy yakwanga kujya mu gitaramo cya yago ahubwo Junior niwe wabikoze niwe wanze yuko undi mwana ajya kuririmba nuko umuntu sometimes ajya avuga ibintu bikamera nkaho wenda ngo yibasiye mugenzi we ariko nanone rega umuntu abagomba kubibasira uko namwe mama mwara twibasiye iki se muzatwibasira tukabihorera uwo mu junior umbaze bya drone aha yaha gusa ebana
ishobizi nimutayigendamo neza bizarangira bibaye bibi. Kera umuziki wa kera wari urimo urukundo, muziki era ba The Ben bakoranaga featuring na ba K8 Kavuyo. Imagine aho Medi yabaga yaha collabo Lil G, nimba umugabo murayibuka. Muziki wari urimo amahoro, muziki utarimo ibibazo. N'uyu Alex Muyoboke mwirirwa mutukangwe n'ibiki, niwe muntu wa managinze abantu mu muziki utarimo amashyari, utarimo ibibazo n'ibiki byose. Ariko ngo nk'uwo mu junior ngo mu manager umanaginga umuhanzi wifashije. Managing umuhanzi wikorera video ariko agashaka kumwangisha abantu tu. Ubu nige nziko mu muziki ahanini ikintu kinini kigora ni video kurusha audio. Ase Chris izi niba yikorera video yirwa buriya. Chris izi aramutse avuze uburyo management yiwe imu managing wasanga byinshi abyikorera. Junior ko na mafaranga ugira uri umukene, imanaging yawe ni iyihe umanagingamo Chris izi wowe utagira amafaranga? Wowe na mafaranga ugira uri umukene, wirwa wisaza wisararanga gutyo gusa kugirango abantu babone kurenze. Ariko nta kintu uri cyubura aho ngaho. Buriya njyewe ningereranya n'ibintu mu basobanuzi ba filime, ntago nagereranya Junior na Rocky. Ntago mvuga mu bijyanye no gusobanura, mvuga mu bijyanye n'imyitwarire. Buriya Rocky niyo mushwana yeruye nyine akakubwiza ukuri nk'umuntu, bikajya ahagaragara mugashwana mukiyunga bikarangira. Ariko Junior ni umugome ku mutima, ni umuntu biri mu mutima mani, ni umuntu uri loki, ufite ubugome loki, uguhemukira atari aho ngaho, bayagusibira amayira atari aho ngaho, nta nicyo biri mu marira. So telefone yari iguye, mwihangane gatoya, nayo bari bayikoreye ubugome. Wamenya ma, reka tujye ku gitero cya kabiri cy'iyi ndirimbo. Iyi ndirimbo irimo undi muntu wa nyuma nawe nshaka kuvugaho, ndi bumutindeho gato cyane. Nshuti yanjye Eyoshan, you Mr. Babylon, wamo nuzi kondi Gideon, niyo wahogozute ni warusha Elion. Ese wumve gato y'uno muntu, ese gatoya, kidogo. Reka indirimbo mpita nyikuramo. Eyoshan, you Mr. Babylon, ntuzi ko ndi Gideon, niyo wahogoza ute ntiwarusha Elion. Shan Breeze man, uyu muntu witwa Shan Breeze
uyu muntu witwa Shanibri ngiye kukuvugaho uri kumva ngiye kukuvugaho Evan nawe nushaka kuzamvugeho ngiye kukuvugaho ariko ndagira nkubwire kutambereye umwana mwiza nyuma y'igihe kinini tuziranye abantu bose bazi ko uri inshuti yanjye magara ariko wewe ubizi ko utari inshuti yanjye magara nanjye mbizi ko ntari inshuti yawe magara ubizi neza ko utari inshuti yanjye magara ubizi neza ko nta kizu nyifuriza ubizi ishyari ungirira ubizi umutima muwungirira ubizi ko igihe kinini ari cyo dushwana igihe gito yari cyo twiyunga Shan BRIZZ ni umuntu twabanye kuva kera ari inshuti yanjye kabisa ari inshuti yanjye ku buryo nawe tuziranye nta kintu dufite muri iyo myaka Shan BRIZZ twabanye inshuti guhera 2015 duhujwe n'umuhungu witwa No Stress ari we wari manager wa Mukadaf wari ufite No Stress Entertainment afasha abahanzi yaje gufasha Shan BRIZZ Shan BRIZZ nari muzi ndi umufana we ari umuntu uririmba neza mbikunda ndi umufana we mani ari umuntu nemera tutaziranye twahujwe na actually ntago Shan BRIZZ nahakana ko atazi kuririmba n'umuhanga cyane muhanzi wa danje njye nicara nkabwira abantu nubwo Shan BRIZZ twagiranye ibibazo byinshi n'umuntu njye nicara abantu nicara nkabwira abantu ni Shan BRIZZ niwe muhanzi njye ku giti cyanjye niwe muhanzi mfata nk'aho ari uwa mbere mu gihugu kubera talent nzi afite n'umuntu wa danje haha ninjye ndanashwara n'abantu bifitiye abandi bafana bakambwira ati man uwo muntu nawe urakabya yego ni umuhanga ariko urakabya ntahagarara ku izina rye nkavuga ni Shan BRIZZ ni umuhanga man Shan BRIZZ nzari napfa nkivuga ko uri umuhanga uzi kuririmba ufite impano ntigeze mbona n'umuntu wari wese ufite impano udapapira uri umuhanga man cyane pe ese Shan BRIZZ umuhanga gutyo nemera gutyo mfana gutyo kubera iki dufitanye akaririmbo kamwe agakolabo kamwe byo nabyo mubitekerezeho kubera iki dufitanye kolabo imwe ndirimbo yitwa isi nijo mperuka gusohora ejo bundi uwo muntu muzi ko ari inshuti yanjye magara abantu benshi bazi ko Shan BRIZZ inshuti yanjye magara ku buryo benshi bari bazi ko tunavukana ku buryo na benshi bavuga ngo turasa ku buryo niyo ntarapye naririmbye abenshi bavuga ngo turirimba no tujya kuririmba kimwe iyo ntarapye abantu bavuga naririmbye njya ngira indirimbo zo kuririmba abantu bavuga yuko tujya kuririmba kimwe na Shan BRIZZ gusa njye ndabizi ko ari umuhanga ntanamwigezaho ebana ntanamwigezaho mu kujya ibijyanye no kuririmba ariko nanjye hari ibindi atanyigezaho arabizi cyane ibyo reka tubyihorere kubera iki se dufitanye collab kubera iki se Shan BRIZZ atari muri video y'iyo ndirimba isi nijo ahubwo nagiye nkoresha utu video kwa telefone twafatishije tugisoho tukimara kuri coding iyo audio Shan BRIZZ mubona muri iyo video ntago namushutinze turi gushutinga video ni karaka video nakantu twafatishije telefone kwa Roxy twafatishije telefone kwa Roxy nakifashishije kugira ngo ntamubura muri video ariko se kucyo atarimo Shan BRIZZ twamenyanye 2014 duhurwa na No Stress ngiye kubakorera indirimbo nanumwe musa nuwabinyeza yaba yirushya nanumwe musa kurute yamabengeza nyabusa ese muri bya bihe tugeze ahakomeye niho nakuboneye sinzi nyarambyicuza ukundana cyabimbuza iyo ndirimbo bayitaga nta numwe musa nandi kuyiyibutsa nta numwe musa n'indirimbo yari yarakoranye na Mukadaf aribwo akinjira muri iyo lebo ya No Stress No Stress wakoze ibyo bintu bikomeye wafashe Shan BRIZZ na Mukadaf mwaramutereranye
akora impanuka muramwihorera mwanga no kumusura muri abantu yatayeho amafaranga nge ndabizi yaranyishyuraga mbakorora ayo ma video mukadafu muziki yarawuretse kuke kadafu yarafite impano ndanamwemera no muraperi mwiza mana azagaruke mu muziki mu ndababwira uburyo uwo muntu ngo ni Shanbiz mwari muziko ari impanga yanjye ariko nini njyarya namufasha nk'inshuti ariko ntiyigeze ambera inshuti yanyerekaga ko ari inshuti yanjye ariko ntago yigeze ambera inshuti yanjye twamenyanye icyo gihe tuba inshuti imana ndamukunda Shanbiz naramukunze mani numva ari umuntu nkene yarafite talent nge numvaga nkavuga nti why uyu muntu atari umuntu uboosting kabisa ngo umuntu wa mbere mu gihugu abo umuntu wa mbere mu gihugu bro kuburyo na buri muhanzi wese uri muri iki gihugu yemera Shanbiz naricaraga nkavuga nti uyu muniga wanje kubera iki mana na warabizi na warabizi navuga nti mana Shanbiz ni cyo umuntu yakora mu bushobozi buri muntu wese yaba afite yamufasha akazamuka biramutse bikunze Shanbiz yabaye inshuti yanjye mani mukunda namukoreye indirimbo bitaga ghetto mukoreye indirimbo bitaga ghetto ni ya kera mwari mutamenya mukoreye indirimbo yitwaga Oh darling, rukundo waramutse te ese ufite akanyamuneza kongera ari bisanzwe nazindutse mu cyakare usigo sinziriye niwivune ingurasa mu gikoni umura naguteguriye oh baby kacyayo ukunda uragasanga ku meza na karabo kiroza nagateguye impande ya meza baby ni wowe mfite gusa indirimbo bayitaga ngo indirimbo kona nayibagiwe mana nzagukunda nkubera inyenyeri itazima ni wowe love nzakora akazi kose oh na yitwaga akazi kose iyo ndirimbo niyo namukoreye nayo muri icyo gihe yarakiri kumwe na no stress ariko mani nkumva n'umuntu nkeneye yuko aba umuntu wa danger mureba indirimbo kuri YouTube yitwa akazi kose ya Shanbiz muranayisanga kuri iyo channel no stress entertainment mukorere indi ndirimbo yitwaga niba nini ndacya gukunda niba yaritwaga nzahora ngukunda nyinshi ariko nkabona byibuze urukundo abafana bamufitiye nagarirwa bakabaye bamufitiye man Shanbiz nkajya muvuga abanzi njyewe abanzi banzi mvuga Shanbiz neza kabisa mutaka nkamutagiriza kuburyo benshi bendaga no kunkubita hahandi Shanbiz namukundaga kuburyo numvaga buri ahantu hose twabaga turi kumwe man ari umuntu wanjye turi kumwe ahantu hose urumva tubana mu bibi no mu byiza turi mu bukene ariko cyagiye umuntu abatangiye kugira ikintu ageraho nibwo nabonye ibintu byari tangiye kumera nk'aho bigenda bihinduka nabonye ibintu bimeze nk'aho bitangiye kugenda bihinduka numva ibintu byinshi hakurya hakuno kugira ngo mvu urukundo nakundaga Shanbiz no kumushyigikira nagiraga ndi umuntu indirimbo yitwa ngo niko kuri ndibuka uko twahuye darling njyewe nawe twari tutaziranye tumenyana ubwo uko iminsi yagiye ihita niko nagiye ngukunda kurushaho
sinarinziko uzagera aho turi. Oya ntagariyo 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 iyo ni nzahora ngukunda. Urukundo nashinguye hirya y'umutima wanjye wararuzuye, banza ariyo mpamvu rwiyongera buri gihe. Shenge uko niko kuri, ibihe byiza njya ngirana nawe, nyibagiza ibibi byahise, banza ariyo mpamvu rwiyongera buri gihe. Iyo ndirimbo yitwa niko kuri. Iyo ndirimbo audio yayo yakozwe muri 2013 cyangwa na 13 ntaziranye na Shan Breeze. Iyo ndirimbo ni ya kera 2013. Iyo ndirimbo nahoraga mwinginga nkamubwira nti Imana iyi ndirimbo yapfuye ubusa, washatse ukuntu yisohora akabyanga ngo ni ya kera ni ya ki. Niko kuri iyo ndirimbo ngo ni ya kera n'ibiki. Njyewe naje kwifata vuba muri za 2017 nandikiye Uncle Austin kuri WhatsApp ndamubwira nti ese Austin oya oya 2021 covid irangiye 2021 bishyira 2021 ubwo urumva iyo ndirimbo ya 2010 yagakozwe 2014 2021 umwaka urangiye nahamagaye nandikiye Uncle Austin ndamubwira nti Austin njye mfite umuniga w'inshuti yanjye uzi kuririmba bro wamfashije tukagira icyo tumufasha noneho nishyira in charge ndamubwira nti Austin nuramuka nkeneye muri showbiz uzambwire ari video ukeneye nzayigukorera ariko ufashe umuniga wanjye. Austin nawe yababwiza ukuri mane Austin ni umwana mwiza kabisa. Austin ni umwana mwiza gye umuntu ntaragira idega nkoreramo nawe ubwana bwiza bwe nzajya mbuvuga ibibazo muzajya mwamufitanye mwese ntago njye bindeba. Austin ni umwana mwiza ndamubwira nti uyu muntu ni inshuti yanjye mbabarira umumfashirize nanjye serivisi uzakenera yaba iya video yaba iy'ibikoresho. By the way njye ngira ibikoresho mani mutazajya mugira ngo ngende aho ngaho njye ngira ibikoresho bya video ebana ngira ibikoresho cyane cyane yambitiza bamwe najyaga mbitiza bamwe ubu narigendeye ntago nzongera kubibatiza najyaga mbitiza bamwe ariko bikaranyana nabo bambereye nyine ndamubwira nti yaba ibikoresho yaba ibiki yaba sinzi niba Austin yaba byibuka ariko ntabwo yabyibagirwa arambwira ati nyohereza iyo ndirimbo numve. Austin ni umwana mwiza indirimbo ndayimwoherereza indirimbo yitwa niko kuri mwoherereza iyo ya kera 2013 arayumva arangije ngo ese Shan Breeze ndamubwira nti Shan Breeze ni umuniga wanjye mani wambara ukamumpushingira niyo wapushinga ukaririmbo. Austin arambwira ati okay ntari ibi ndaza kubirebaho mani kuva icyo gihe ntabwo Austin yari aziranye na Shan Breeze ubwo baje kumenyana nyuma ariko icyo gihe ntabwo bari baziranye naranabyibagiwe ngiye kumva numva Austin indirimbo yigeze viral kuri Kiss FM. Austin yakinnye niko kuri niho mwamenye iyo ndirimbo niko kuri iragenda iba viral ebana abantu barayikunda baramukunda niho hantu sasa Shan Breeze yagiriye urukundo rw'abantu abantu bamugiriye urukundo ariko ikibazo defi gakomeza kubwiyemezi. Shan Breeze ni umwiyemezi handi ashobora kuza mu bantu 200 bose bicaye ahantu hamwe akabacamo nta n'umwe asuhuje akaza agasuhuza umuntu umwe yamubwira nti mani ibintu ntabwo ari sawa ariko ubukora ujye ubahamba mani abantu bagukunde bagire gute na gute. Ngo ndi kubabwira uburyo namenyanye na Shan Breeze n'uburyo ndaje mbabwira icyo nshaka kugeraho. Uyu Shan Breeze iyo myaka yose twayibanyemo nifuza nge nageza abantu bose banga kumufasha nta muntu ujya wifuza gufasha Shan Breeze. Niba mubipinze murebe talenti afite mumbwire uburyo umuntu yagiye gufasha bande agafasha bande bajuno bande bose abantu benshi akabafasha agasiga Shan Breeze. Niyi talent afite ni umuhanga n'umuzi kuririmba nibaze kubera iki bose baramutinye n'umwiyemezi ku buryo bagiye batinya guhomba uko abo bose njyewe bangeragaho bashaka kumufasha nanjye nako kenshi ninjye wabageragaho nkababwira ati ariko twafashije uyu muntu bakambwira ati ntabwo twamushobora ariyemera imyitwarire ntabwo twamushobora
abamuzi baramuzi Imana. Shanbizu urumwiyemezi, urumwiyemezi nongere mbisubiremo, Imana izagufasha utera imbere ariko uzagabanya ubwiyemezi. Gusa ikibazo uriyemera ukiyemera na kuba bitari ngombwa. Mana njye ntago wanyiyemera uko ndakuzi. Ndakuzi bihagije ntago wanyiyemera. Warabigerageje kenshi biranga ko nanjye Mana nanjye ntago sinkunda gasuzuguro abiswaje dushwana kenshi akunda na gasuzuguro. Kandi tuziranye turi n'inshuti umwiyemezi cyane yatanga n'ingero z'ubwiyemezi bwawe. Uyu muntu chimire yago mani yago umuntu wese wagiye ushwana na yago ntibindeba njye mvuga ibyiza umuntu yakoze. Yago yafashe Bruce Melody amupresenta Shan Brizz. Suko Bruce Melody ataraze Shan Brizz ahubwo nawe yatinye ubwiyemezi bwa Shan Brizz kuko nawe aramuzi kuva kera, bari bazanye na Shan Brizz kuva kera. Ubusa Melody yageze afata Juno afata Kenny Soro arabafasha, yari kwanga gufasha Shan Brizz, yanze kumumanajinga, yanze kumuhinga mu bitugu, ariko yaraze ubwiyemezi bw'amuzi kuva kera. Ariko yago yarabigerageje abishyiramo imbaraga ahuza Bruce Melody na Shan Brizz, arabahuza. Amaze kubahuza icyo gihe yaramaze gusohora indirimbo yitwa Bakange. Bakange ninjye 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 Bakange, iyi ndirimbo yitwa Bakange ni nziza pe. Yago aravuga atari ko se Melody iyo ndirimbo ntabwo yahitinze cyane nka niko kuri cyangwa no ya yarabahuje aravuga ati wafashije Shan Brizz mugakora byibuze remix ya Bakange ukamutera ingabo mu bitugu. Yago arabirwanirira mpaka Bruce Melody aramubwira ati hamagara Shan Brizz umubwire azi hano ni vuba. Ejo bundi ejo muri 2022 ndakeka 2022 arangije yago ahamagara Shan Brizz aramubwira ati ngwino nguhuze na Bruce Melody mureko mwakora collab. Shan Brizz arabimbwira numva nanjye ndishimye, ni ibintu byiza cyane cyane. Fata imodoka, fata Shan Brizz turagenda tujya kwa Bruce Melody i Kanombe, aho icyo gihe 155 yakoraga ikirimo Medbeat. Hakirimo Medbeat. Ubwo ngubwo ariko warukundo nakundaga Shan Brizz cyo gihe hari ba Christopher abande bose hari haraka Bluetooth aho ngaho. Christopher urumva abagenda ba playing uturirimbo tutarasohoka bumve n'amayide. Ubwo Christopher amaze guplayinga ambwira Shan Brizz ati shyiraho Bluetooth, shyiraho ariko tubakubita imizi gushyiraho. Rangije Shan Brizz ashyiraho indirimbo abumvisha uturirimbo tutarasohoka baradukunda. Iyo ndirimbo no nuko mbwira Shan Brizz playing indirimbo zimera nkaho zirangiye bazikunze bishimye bamukunze cyane ba appreciate zavuga ati mani sawa nibiki nibiki. Nibuka kwara karirimbo twibagiwe karimbo kari karakozwe kera kamaze igihe. Mbwira Shan Brizz twari twegeranye twicaranye ndamwongorera amwana dushyiremo na ka karirimbo ariko ko karirimbo niba twe twarayitaga ngo iki twayitaga ngo ikira ntabwo niba ukuntu iyo ndirimbo twayitaga. Iyo ndirimbo Shan Brizz we ntayo yari afite indirimbo za Shan Brizz zose ninjye wabaga uzifite muri telefone. Arambwira ngo ntayo afite ndamubwira nti kuraho Bluetooth nshomekeho telefone yanjye, shyiraho Bluetooth ya telefone yanjye curanga ako karirimbo ngacuranze bose batega amatwi barakumva karimbo barakumva bamaje kukumva karangiye Melody arabaza ngo ngiyo ndirimbo yitwa ngo iki. Shan Brizz arambwira ati karimbo ntabwo turakita izina. Noneho Melody arambwira ati noneho iyo ndirimbo muyandikeho ngo by Bruce Melody. Turaseka tuzi ngo ni blag. Urumva Melody ni umuntu nawe wumva imiziki myiza abazi indirimbo nziza. Iyo ndirimbo tubaza ibyo arambwira ati indirimbo rero ni iya kera imaze igihe
imaze igihe twarayikoze ko mutayisohora se. Ah, cyane Brizzz nyine ni umuntu ufite indirimbo nziza akayica amazi nayisohora, ariko nkahora muganira indirimbo n'uwayumva wese yayikunda wayisohoye akabyanga kubera gufunga umutwe kwiwe. Melodi yaravuze ngo iyo ndirimbo rero ngo mwandike ngo by Bruce Melody, ngo iyo ndirimbo mumbabarire muyimpe. Urumva nanone ntago Melody twari kumwima indirimbo yatwemereye collabo we na Sean Brizzz ari ikintu twifuzaga. Melody ni umustari, ni umuhanzi uzi kuririmba, ni umuntu wa danje, ni umuntu uzi ikibuga uko kimeze. Umuntu nk'uwo nguwo rero ugufasha akaboko akaguha collabo, yaramuhaye collabo y'abakange, ntago twari kumwima indirimbo nk'iyo ngiyo twari twarabandoninze. Iyo ndirimbo niyo Bruce Melody yakoze yitwa ngo Love Me Hard. N'ejo bundi byabaye ejo bundi. Niyo ngiyo. Iyo ndirimbo ntago twari kuyimwima. Yama adi ya hana tangiye guteza ibibazo. Iyo ndirimbo ntago twari kuyimwima nk'umuntu ugiye guha collabo Sean Brizzz. Melodi ya yise Love Me Hard njye ndaje mbabwira ukuntu ubundi iyo ndirimbo yitwaga. Uretse gato. Iyo ndirimbo akimara kuyidusaba nyine twabibonye nka blague turabyihorera, dukomeza igikorwa cyatuzanye, baragenda bazamuka hejuru medbit yarahari abarecording indirimbo yitwa Bakange. Mani indirimbo ya danje ntazi irengero ryayo, yari indirimbo nziza kabisa. Melody na Coach Gael niwo munsi wa mbere nari mbonye Coach Gael, nawo munsi Sean Brizzz yarabonye Coach Gael. Icyo gihe yago yarari aho mani yashyuhije urugamba, ibintu byaryoshye, ari urabishyiramo imbaraga, turi kodinga tugere gute. Wumva ukuntu yago mani ari umuntu mwiza tu. Ndirimbo irarikodingwa byose ari yago ubikoze, Bakange iba nziza. Turangije kurikodinga Bakange, Melody aravuga ngo ariko shanga munyoreze ka karirimbo twanabyibagiwe tutisakaye. Ika karimbo mwacuranze nkavuga ngo mwandike by Bruce Melody. Sean Brizzz ndamubwira nti mani ntago rero wakwima indirimbo umuntu uguhaye collabo nk'iyi. Bari bakoze collabo ya Bakangesha ari nziza. Sean Brizzz yarimbye verse ya mbere, Melody yarimbye ya kabiri. Iyo ndirimbo duza tuyoherereza Bruce Melody kugira ngo umenye ko Bruce Melody ari umuhanzi wa danje. Yahise atangira no kuyikodi no gukora beat yayo we na made beat na Bruce Melody. Bahise bayitangira tukiri aho turigendera, barikora barayirangiza. Bamaje kuyirangiza nibwo yaje kuyita ngo Love Me Hard, ariko yo yitwaga ntabwo ndi bwibuke ukuntu twayitaga. Yari ifite na chorus ivuga ngo shyira ku mutima y'amagambo ahatazigera sibama wumva uko abantu bahoze kuva ubu ndetse na mbere baza kubona bagusekereye gusa siko babyifuza kuri ubu nacyorohana mba darling did you love me hard. Melody yarahindi baza kwanga nacyo dupfa kandi ntibizahinduka uza nkunde nanjye ngukunde. None iyo ndirimbo yari ifite chorus, Sean Brizzz yayimuhaye ifite chorus ivuga ngo nshaka twige kuba mwisi dasakaye beyi ejo imvura nigwi dusange mu mutaka niryo banga. Gutyo niko yari imeze, ariko Melody we ibyo yabikuyemo ahita ashyiramo za beat muri chorus zikubita aba arayihinduye. So iyo ndirimbo nuko nguko sasa byaje kurangira, ariko mbere yuko
tuvaho melody yaratubwiye ati Shan Briz yatugiriye inama agira inama Shan Briz amubwiye ati Shan Briz uri umuhanga uri umuntu uzi kuririmba waretse ubugoryi nubwiyemezi melody no umuntu uvugiraho nubwiyemezi ugakora imiziki ugakorera amafaranga nzagufasha urumva Bruce Melody kuno yamubwiye ati nzagufasha nzakuba hafi so ukuntu ibintu byaje kurangira rero ntago mbizi ariko uko byarangiye uko ariko kose ibintu Melody niyo wari wabyemeye byarangiye Melody asigaye ahamagara Shan Briz akamubura akanga kumwitaba birangira na bakange bagiranye yagombaga gusohoka Melody ayikansarinze aravuga ati uyu muntu utananyita abasaba imeze gute juste kwa gufunga umutwe no kwiyumva kwa Shan Briz n'ubwiyemezi n'ibiki nuko yabuze amahirwe ubwo ni amahirwe yabuze icyo gihe ari n'amahirwe yagiye abura inshuro nyinshi cyane nzi n'undi muntu wafashe umuhanzi mu Rwanda aramufasha ndamaza kucyo utafashe Shan Briz kandi uwo muntu Shan Briz amusha kuririmba cyane arambwira ati Shan Briz nakamufashe ko ndamuzi ariko bambwiye ko nta mushobora kubera yiyemera adashobotse so reka ibyo tubireke ndeka kujya mu bintu byinshi uwo muntu witwa Shan Briz rero w'inshuti yanjye magara w'umuntu twabanye w'umuntu nakoreye ama video w'umuntu twagize iki twabanye ubuzima ububi umuntu atangira gutera imbere bitangira kugenda bihinduka Shan Briz aba wa muntu bimaze kugenda neza umuntu amaze kugura akamodoka kamwe agasimbuja kandi agasimbuza na kandi Imana itangiye kugira ukuntu ibigenza neza akazi kagenze neza ni wa muntu nashinze ishuri rya filmmaking nongeramo n'irindi ry'indimi ni wa muntu ntigeze ma advert ngo ayinshyirire kuri stati yiwe ku bantu mugire nimero ya Shan Briz nta advert yanjye yigeze Shan Briz afite public imukunda imufana n'umuhanzi mwiza afite n'abantu ni umuntu najyaga nohereza advert turi inshuti twanirirwanye twanakinye BR twajyaga tugiraga kongo tugakina BR tugakina ibiki ariko nkamwohereza advert ya company yanjye ya business nkashyire kuri stati Shan Briz nta munsi n'umwe yigeze ampostingira Shan Briz kuri stati yiwe nkashyireho advert bigakorwa n'aba mitsutsu shout out kuri mitsutsu ni ukuri kw'Imana ndarahiye jyewe ningafata nzakumenya mwana nzakumenya bro ntago nzibagirwa ebantu umutima mwiza w'uriya muhungu ngo ni mitsutsu umutima mwiza muntu witwa njuga n'abandi benshi wenda nte kugenda nibuka mitsutsu ni umukomedian mwiza cyane nkunda fata nkaho ari nawe wa mbere mu Rwanda kuri njye ku mutima wanjye ni umuntu wagombaga kunca amamiliyoni n'amamiliyoni mitsutsu naramusabye ngo njye nkwishyura ngahe ku kwezi unyamamariza arambwira ati bi nta mafaranga naguca tujye ku kazi wawe njye gufata video tujye aha mfate video mitsutsu yanyamamarije ibikorwa byanjye nta n'ijana muhaye man mitsutsu imana iguha umugisha bro man n'ahantu nakumva umuntu ari kuvuga nabi mitsutsu jyewe twarwana ariko Shan Briz w'inshuti yanjye mitsutsu yamfashaga nta serivisi nimwe ndamuha usibye video y'amatora namukoreye ariko Shan Briz we yanze kumpostingira advert ya business ari umuntu nafashije nagiye nshakira ama connection nagiye ntanga indirimbo ze kuri radio bakazikina nta kintu yishyuye nagiye nakira ama interview kuri RBA hakaba naho umuntu atanga ishimwe ikava ku mufuka wanjye ngashimira umunyamakuru uti wakoze kumumpera interview we atanabizi ko nanabitanze ariko akanga kumpostingira n'aka advert kugira ngo ishuri ryanjye ritere imbere business yanjye itere imbere n'izindi business zose nagiye ngira nagiye nkora n'ubuzi igihe ari zikira ninga mu Rwanda nta kintu Shan Briz yigeze amfashaho mu bujyanye no ku advertising kandi ari umuntu wari ubifitiye ubushobozi nkagira n'abantu bake ya gaming sibyo
ibyo bintu namwe mushyemo logique yakaba yari umuntu wamfasha wagomba kumfasha kwamamaza ibintu byange n'ibiki ndagira ngo mbamenyeje ko Shan Breeze nta ndirimbo yange yigeza postinga nimwe nta ndirimbo yange nimwe yigeza postinga n'indirimbo twakoranye ntigeza ipostinga eh man usko narimbyibagiwe indirimbo yitwa sinijuru niyigeza nafata kakaboro dukora kaga sound ko kuri TikTok umuntu afata kumuntu cyangwa amasegonda 30 man he didn't ntago yigeza aba yashya no kuri status ye cyangwa kuri Instagram ye urumva nayo man kirezi gusasha ako man ako shamaru siko man muri abagome ibyo byose nkabicaho umunega tukajya gukina BR tugakina tukanasangira tukagura akantu tukarya tukananywa ibyo byose nkabyima amatwi guhera ku ndirimbo yanjye kwipingu he didn't sibyo kireka indirimbo yitwa barabure indirimbo yitwa barabure niyo yampostingiye nabwo narabimusabye ndamubwira nti bikore ndeba bikore nicaye aha ndeba nkamwohereza kuri WhatsApp ndamubwira nti gashyireho ndeba urumva ari ibintu ndi kumuforosa urumva ako kanya kubyanga ntago yari kubyanga binyereka kuko yari guhitanyereka ko angira umutima mubi twicaranye nabimukoresheje ku ngufa mpostingira barabure isi nijuru yanga kuyipostinga ubuze isi nijuru video ntiri hanze ubusegeza ipostinga Shan Breeze cyo gushutinga isi nijuru naramuhamagaye tugiye kujya gushutinga arabizi ko dufite shoot arambwira ngo ntagaboneka ngo ntagahari cyumweru kirashira yarabuze ataboneka ngo ntagahari mita mbibona ko atabishaka ko byinshi yankoreraga nari mbizi kenshi nahoraga musaba ngo dukorane indirimbo akabyanga bwa mbere Jay Squeezer yaramusabye ngo dukore indirimbo twakoranye indirimbo yitwa ngo iniga y'imana uri niga y'imana ame nge n'imana turamaji aha nge n'imana iyo ndirimbo yari ya Jay Squeezer video yayo Shan Breeze yanga kwikorwa tu indirimbo iragendera flopping arifite audio nziza byataye Bebe imyaka maranye na Shan Breeze kuba dufitanye nayi barakwarimwe isi nijoro yonyine niyo yonyine yamenyekanye kubera iki se busa ninge wanze collabo nawe mbizi ko haro azikuririmba kuri yanzi yuko hari abantu afite bamukunda gute na gute umuniga abantu bazi ko tuvukana turi impanga bazi ko ari inshuti yanjye magara akanyima collabo man yigwaga mwinginga ngo ame collabo akayinyima akampa impamvu zitumvikana ntabwo yanambwiraga ngo hoye yamaga impamvu zitumvikana mani bikarangira gutyo ariko ibyo ntacyo byantwaye nta nubwo byari birenze nuko byagombaga kumera ubwo nyine byarawe ko ngiye narabyanganiraga tukakomeza n'ubushuti nta niribi mbere y'iyo ndirimbo ngusi nijuru reka nsubira inyuma gato njyewe mfungwa njya kugimageragere njyewe njya kugimageragere ngifatwa ndi kuri brigade umunsi wa mbere uwa kabiri uwa gatatu Shan Breeze mwamaze ibyumweru bibiri mutazi ko ndi muri brigade umuntu witwa Shan Breeze abizi ko mfunzwe ndagira ngo ndanamubwiza ukuri ko icyo ari cyo kintu mbitse ku mutima cyambabaje kuruta ibintu byose bibaho anano hari imbeho ku buryo muri Kenya kuko bari amahitaje ari hejuru cyane turi hejuru ku gasongero ka etaje imbeho irankubita ku buryo numva nagagaye intoki Shan Breeze niwe muntu wa mbere mu bantu bose tuziranye b'inshuti zanjye bose tuziranye buri muntu wese unza b'inshuti yanjye batari inshuti yanjye Shan Breeze niwe muntu wa mbere wamenye yuko njyewe mfunzwe yanga kugira umuntu n'umwe abibwira abantu bose arabihorera